Umuturage aragenda akinura umucanga mu mugezi, akawushyira imusozi. Ku nkombe z'imigezi ya Mwogo, Nyabarongo, Mbirurume, yose ihuriweho n'uturere twa Ruhango, Nyamagabe ndetse na Karongi, ku nkombe z'iyi migezi yose ndetse no mu migezi imbere usanga hacukurwa umucanga unakundwa cyane n'abubatsi, ngo ugatuma abawucukura babona amafaranga bakoresha mu buzima bwabo busanzwe. Umuturage aragenda akinura umucanga mu mugezi, akawushyira imusozi. Noneho rero ubwo ngubwo akawujyana, akawushyira nk'umucuruzi urimo wubaka nk'inzu, ayubaka butike. Noneho rero ubwo akamuha, akavanga na sima. Abaturage bo muri kano gace umucanga ubateza imbere mu buryo butandukanye. Hari gutuma bagera ku mafaranga, ikindi utanga akazi ku bantu benshi, cyane cyane urubyiruko, bigatuma babona icyo gukora ntibirirwe bicaye. Ikindi ni uko bifasha mu gukora isuku. Abatuye utu duce, ari muri Karongi, ari Ruhango, ari Nyamagabe, abaturage baho bakoresha uno mucanga bakagira isuku ifite isuku, bityo rero bigatuma igihugu cyacu kigira isuku nyine, nk'uko intego y'igihugu cyacu ari ukugira isuku. Barabubakisha. Ubu nk'ikamyo igura angahe? Cyangwa baragura batagurira? Ikamyo ishobora kugura amafaranga nk'ibihumbi 30. 30,000. Ku rundi ruhande ngo icukurwa ry'uyu mucanga muri iyi migezi ngo usanga byangiza imigano iteye ku nkengero z'iyi migezi, ndetse ukanasanga inzira y'amazi igenda yiyongera bitewe n'icukurwa ry'iyi micanga. Yego, no kwangiza ibidukikije, kubera ko n'iyi migano hari igihe usanga bayiranduye, usanga atari byiza. Uko bagenda bacukura inkombe niko uruzi rugenda rwinjiramo rwigira hirya, kubera ko bakura ku nkombe. Imigano ikavaho, y'amazi akagenda yaguka. Agenda yaguka gutyo, ukabona nyine ugasanga inkombe zabaye nini. Ni inyota y'ifaranga mu ruhande rumwe, ariko kandi byaba byiza habayeho abawucukura mu buryo bw'umwuga, cyangwa bakigishwa kugira ngo bawucukure batangiza n'ubundi uyu mugezi, batangije iyi migano ikikije umugezi n'ubundi wa Nyabarongo cyangwa se Mwogo cyangwa Mbirurume. Minisiteri y'Ibidukikije nayo igaragaza ko icukurwa ry'imicanga muri iyi migezi ari bimwe mu byangiza ibidukikije, kuko ngo ubujyakuzimu bw'iyi migezi usanga bugenda bwiyongera, ndetse ikanagenda yaguka mu nzira amazi akwiye kunyuramo, bigatuma asandarira mu mirima y'abaturage ndetse no mu bindi bikorwa biba biri ku nkengero z'iyo migezi. Ari nayo mpamvu abasanzwe bacukura umucanga basabwa kubireka, ngo kuko byangiza ibidukikije. Gusa ku ruhande rw'abaturage bakenera umucanga umunsi ku munsi, bagaragaza ko bawukuramo amaramuko, ari nayo mpamvu bifuza ko bakigishwa uburyo bajya bawucukuramo neza butangiza ibidukikije, aho kubahagarika kuwucukura. Umuhoza Honore, Flash TV.